Urenda ashaka kugutsinda kandi bavugaga yuko ubu ni nkutsinda nabonye nawe uri umworozi ramming ndayigo ha nze ndagutsinze wansinze ndagutsinze kuberako dozi baye umunyana yaba ngawo ngawo kina turebe kene izo nka turebe ko washore izo nka zidahura urabona wansinze kimwe nanye ngutsinze kindi ariko ngiye ubu ndakuganjije kuberako ngutsinze bwa nyuma y'umuntu akuretse akakoshosha akakoroshosha ukaza mu mukico cye ubikoresha umuturage wa kera yakoreshaga mu bijyanye n'ubuhinzi mu bijyanye no guhiga mu bijyanye no guteka mu bijyanye n'imirimo itandukanye ibikoresho bya kera byakoreshwa ibyo twita ibikoresho gakondo hanyuma hakabaho n'ikindi gice kigaragaza ibikoresho abantu bakoreshaga yenda mu bijyanye n'imyidagaduro n'imikino gakondo tumarimari turahari imipira ibanze muri karere donc ni ikigo kibumbatiye amateka y'umuturage wa kera uko yabagaho yero umworozi mwiza dore uko yorora inka zigatubuka muze do gatanu niriya imikino gakondo tugira hano tunerekana cyane cyane mu rubyiruko muri rusange gusura ikigo cy'umuco ariko no kureba iyo mikino yakoreshwaga kugira ngo tunirinde n'iriterambere twajemo abana usanga bahugiye ku mateleviziyo no ku matelefoni ariko akibagirwa iby'umwemerere wacu rero imikino dufitemo hano ya mbere ni imikino yakoreshwaga kera n'abana ndetse n'abakuze hari igisoro ku bakuze hari ukumasha hari kubana hari utwo tumarimari hari gukina biye mu mikino ihari myinshi nanone hari kuba abantu batarama bagasakuza bakivuga nayo ni imikino kubana yindi mikino ihari hari ugukina amanota wabonye za karere zihari ziriya n'abana nk'uko mwinjiye mugasanga abana barimo hano barimo kuvuza ingoma nabyo ni umukino guhamiriza ni umukino bakoreshaga kera bataramye bari abana mwasanze hariya ngira ngo mwabonye mwinjiranye nabo ni abana baturuka Kinyinya ni abana babaga mu muhanda donc batararaga mu miryango ariko ubu ngubu nk'umurishyo mu cyerekezo dufite hari abo twafashe tubigisha bakaza bagasura hano tukabigisha iyo mikino kugira ngo tubakamuremo bya bintu bo bari barangamiyemo kuko buri imikino yacu gakondo ikimaze ni ugutuma utitekerezaho cyane ahubwo ugatekereza ku bizaza ugatekereza kuri wowe iyo uri gutekereza kuri wowe ari kikurimo niyo mpamvu tuvuga ngo agaciro kacu umuco wacu agaciro kanjye ni ukuvuga ngo iyo umwana ari gukina umupira akabona arawukina neza bakamushimira yahamiriza atega amaboko bakamushimira bivuga ngo muri we yarangije kwibonamo agaciro ariho tugaruka ngo umuco wawe ushobora kuguha agaciro ariko ari wowe wabyihitiyemo hano mu murishyo harimo navuga ngo umucuzi ukusanyije imikino gakondo yakoreshwaga kera ndetse niyo dukomeza kugenda dushakisha isa nk'iyazimiye kubera ibikoresho tugenda dushaka kugira ngo nabaje hano mu murishyo nk'abana bayikine n'abakuru bakine icyo gisoro bakine baganire bagire igitaramo ibintu nk'ibyo ngibyo rero mu murishyo hari imikino itandukanye kandi myiza nk'uko mwabibonye imikino abana bagiye bakina ariya gukina biye gukina ibintu bitandukanye mwabonye ikigurudumu ni byinshi biri hano muri rusange impamvu y'imikino nk'uko nabivuzeho abana ba cyangwa urubyiruko rutayikunda natwe ababyeyi tubifite mu ruhare usanga mu ngo zacu hatarimo icyo gisoro usanga mu rugo rwacu utakwigisha umwana uko babanga akarere ikindi ni uko noneho ibyo babibuze ibyo batabisanganya ababyeyi babo nk'umurage bituma bishakira ibindi bibafasha
niyo mpamvu bajya muri iyo terambere ry'amatelefone n'amateleviziyo n'ibiki byose inyamukuru rero nuko natwe akenshi n'amateka yacu hari byo twatakaje twabitakaza tukisanga mu iterambere kandi naryo dukeneye muri iyi minsi ariko bigatuma tudakomeza gufata wa muco wacu ngo turaje abana bacu none ugasanga ahubwo ari nabwo leta twayishimira irimo kubishishikariza tugaruke ku muco wacu twite ku muco wacu no kuvuga ngo rero igice kinini n'ababyeyi baragifite no nibwira ko ari cyo kinini nibwira ko abantu bakomeze bakora ubushakashatsi n'inteko y'umuco igakomeza kadufasha kugira ngo n'ico gisate kijyanye n'imikino kibashe kugira ndetse n'ujya kubireba ni gute igisoro bagikina ubimenye ni gute ubaka runonko ni gute ukora akamari mari kakarinda karangira ibyo byose birakenewe kugira ngo mu mashuri abana bigishwa banabereka ibyo bintu uko bikorwa ahubwo nitubinoze mu buryo bushoboka tubyige tubimenye ku buryo tubibyaza umusaruro natwe bitubera zahabu yindi twakuramo amadevize twakuramo amafaranga ubu muri iminsi urubyiruko kubera iterambere nibintu n'umuryango kuntu wahuye n'ikibazo kuko iterambere rije ibyo ari byose hari igihungabana abana bafite ibibazo bijyanye ingo zirimo gutandukana kwinshi kw'ababyeyi harimo imvururu nyinshi ugasanga umwana nta kindi afite ahugiyeho ndetse n'udafite internet arahugira kuki arashobora kujya kunywa iryo tabi arashobora kujya mu bindi biyobyabwenge ariko afite ibintu aho kera wabonaga iyo waburaga umwanya wajyaga ku kibuga ukajya gukina kajya gukina umupira ukarangaraho watane waburara ariko ni waburaraga kukubiryo wajyaga mu rutoki ukajya mu murimo ukazana ikijumbu karya so nibwira ko rero hakwiriye gushishikarizwa cyane iyo mikino idahenzira hari umupira ibirere birahari no muri Kigali hari ugenda ukabona ibirere so bivuga ngo rero ni uburyo bwiza ndetse na leta ikomeza kudufasha kuntu bakomeza kubibangikanya n'iterambere natwe umuco wacu ntucike w'imikino gakondo kugira ngo dukomeze tusigasire dufatanyije twese. Thank you.